Iki ni ikiganiro nk'umuherwe cyangwa se gera ku ndoto zawe ukurikirana kuri Social TV buri wa gatanu njye kugezaho banyita Ibn Jafar Amuza. Kanda subscribe umenye ibintu bitandatu wakora kugira ngo ugere ku ntumbero yawe uzaba umuherwe isi yose kumenye. Ikintu cya mbere ugomba guhita uhagarika nonaha, hagarika kugendana n'inshuti zawe zidafite icyo zikumaniye. Nimvuga inshuti zidafite icyo zimaze, wumve za nshuti ziguhamagara zikubwira ati haguruka tugende mukabarika akanaka kameze gutya na gutya, harimo ibintu byacitse. Izo nshuti nk'izo ukwiye gutandukana nazo niba ufite intumbero yo kuzaba umukire. Hagarika nonaha za nshuti ziguhamagara zikubyutsa mu gitondo cya kare zidafite ikintu kizima zigiye kukubwira. Wewe ugukurikirana inshuti zawe, za nshuti ziguhamagara zikubwira ati ngo tujyane kudepoza tujye gushaka akazi twihangira imirimo. Izo nshuti wakabaye ukurikirana niba ufite intumbero yo kuzaba umukire. Benshi mu rubyiruko twirukanka mu nshuti zacu, za zindi zitujyana mu kabari, zitujyana mu bintu byinshi bitadufitiye umumaro. Menya neza inshuti zawe n'inshuti mubana, za nshuti zakugirira akamaro n'ahazaza. Ya nshuti ubwira ikibazo cyawe ikacyumva, ya nshuti mujyana gushaka amafaranga ikakugira n'inama n'uburyo yakoreshamo. Rekeraho kubana n'inshuti zidafite icyo zikumariye. Za nshuti mubana ikaba itakugira inama, tandukana nazo nonaha. Shimira umuntu wese ushobora kuba yaraguhaye amafaranga, ariko nanone umubaza ati ntabwo ngikeneye kwama amafaranga, nkeneye ko wanyereka amafaranga ava. Ntukishimire umuntu uguha amafaranga, ko uzashimire umuntu ukwerekana amafaranga ava. Kuko nushimira umuntu uguhereza amafaranga igihe azaba atagihari ntabwo uzabasha kuyabona. Ariko nakwerekana amafaranga ava n'uburyo amafaranga abonekamo, azaba aguhaye ikintu kinini cyane cy'ubutunzi bukomeye. Teka byose niyo azaba adahari we uzamenyaho uyakura. Njye ndi Ibn Jafar Amuza. Iki ni ikiganiro nkugezaho buri wa gatanu, bacyita umuherwe kuri Social TV. Kanda subscribe, ukande share na like wowe udukurikirana. Kandi niba koko ufite inshuti nzima zazindi wifuriza ibyiza, sharinga uzisangize nazo zibashe kumva izi nama Ibn Jafar nakuzaniye. Ikintu cya kabiri ugomba kumenya niba ushaka kuzaba umuherwe cyangwa kuba umukire ukomeye cyane, u Rwanda tukakumenya, Afurika yose ikakumenya, ku isi yose bakakumenya. Hagarika icyo nakwita nk'imikino y'amahirwe, cyangwa kumva ko uzabona amafaranga ari uko hari ibintu watsindiye, ari uko hari amahirwe yabonye. Aha ndaguha urugero ruto cyane rw'abantu bakina beti. Beti ni ibintu ukora ugashyiraho amafaranga make cyangwa menshi, ukaba wizeye ko ushobora kuba wakunguka. Ariko reka twese turebere hamwe umuntu umaze imyaka 5 betinga, amaze imyaka 5 betinga, ashobora kuba yaramuriye wenda nk'inshuro mu myaka 5 nk'imyaka 3 yaratakaje amafaranga menshi. Urugero rwumvikana kandi rworoshe, nimba ukora beti uvuga ukuntu beti ari ikintu kibi cyane cyangwa ibintu by'imikino y'amahirwe, ugomba kubireka niba ushaka kuba umukire, ushaka kugera ku ntumbero zawe. Ufashe amafaranga 1000 ukajya ugisevinga ukabetinga ikindi 1000, wazajya kureba ugasanga muri cya gihe byitwa ngo wamuriye we ngo wariye ngo umuzungu ari muri aya mafaranga y'amahirwe, wajya kureba ugasanga ni muri ya mafaranga yawe yongeye kugarukiye. Urebye neza muri handi wavuze tuzajya betinga 1000 ikindi 1000 kibike, wajya ujya kureba ugasanga handi wabitse 1000 harimo amafaranga menshi muri imyaka 5 kurusha witwa ko we waba warariye. Rekana rero n'imikino y'amahirwe niba ukeneye kuzagera ku bukire. Iradushuka, yica mu mutwe, yatuma udatekereza n'ibindi bintu. Niba wumva ko ari imikino y'amahirwe, yireke, yiveho, tandukana nayo. Menya gutekereza ibyawe, were kumva ko ugomba gushakira amafaranga mu mahirwe. Amahirwe twese turayagira, naho utayagira aboneka rimwe, ntabwo ari muri beti. Amahirwe ari mu mutwe yawe, ugomba gukora wowe. Njye ndi Ibn Jafar Amuza. Iki ni ikiganiro ukurikirana kuri Social TV. Iyi
ni Social TV, nogere mbisubiremo ni Social TV. Ugomba gukurikirana iki kiganiro b'umuhegwe, kandi subscribe, like, share. Niba ufite abantu bawe bagaciro, bakorere share, ubasharinge nabo bumva izi nama ntizizabacike. Njye ndi Ibn Jafar Amuza, kandi subscribe kuri Social TV. Ikintu cya gatatu ugomba kwitaho cyangwa se ugomba guhagarika gutakaza ni ikintu gikomeye cyane. Icyo kintu iyo ukitayeho ukakimenya neza, ubasha kugera ku ntumbero zawe cyangwa ukaba umuhebwe. Icyo kintu twese turakizi, gusa ntabwo ari ikintu gikomeye, kizwi n'abahanga gusa. Mu ijambo rimwe mu rurimi rw'amahanga bakita time, mu kinyarwanda ni igihe. Reka guta igihe mu bintu bidafite agaciro. Ya masaha wavuye mu kazi kawe utuje, wifata umwanya kuri YouTube uri kureba ibintu bidafite agaciro, wagafasha umwanya kuri YouTube ukurikiranye Social TV wumva izi nama, ho gufata umwanya wawe ukurikirana ibiganiro biri kuri YouTube bidafite akamaro, indirimbo zidafite ikintu zakugezaho, uwo mwanya wihuta. Shaka ikindi kintu wakabaye ukora mu gihe uvuye mu kazi, utagiye guta umwanya uri kurangarira ku mbuga. Icyo nkubwira, wenyumva nabi nawe nkubwiye ngo ureke gukurikirana imbuga. Menya igihe uri kumara ku mbuga, igihe uri kumara kuri YouTube, ku social media. Umenye ngo ibintu urimo bifite agaciro. Ese kuri YouTube wigira iki? Urugero, abantu badukurikirana cyangwa bakunda Social TV, izi nama zibagirira akamaro kenshi cyane. Wifata umwanya wawe ujye kuri YouTube ugiye kupfusha ubusa, fata umwanya ukurikirane Social TV, umva izi nama zizakugira akamaro. Igihe gikurikirane, igihe ni cy'agaciro. Abahanga bavuga ko mu isaha imwe wataye, uwayikoresheje aba yagutaye cyane ho 99%. Rero gabanya guta igihe niba ufite intumbero zo kuzaba umukire. Icyo ni ikintu cya gatatu tugomba guhagarika. Njye ndi Ibn Jafar Amuza. Ikintu cya kane ugomba kumenya cyangwa se ugomba kwitaho niba ushaka kuzaba umuhegwe, ukaba umukire, ukaba umumiliyoneri, menya iki kintu. Manza umenye neza uwo uriwe. Muri make, mu magambo make, wiyambura uwo wiyita we, wambara uwo uriwe. Umenye ngo njye ndi kanaka ndinde. Hari ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye. Umenye ngo ushoboye ibiki. Numara kumenya ibyo ushoboye, bizagufasha gutuma umenya ibyo wakora n'ibyo wakora neza, apana kujya mu byo udashoboye. Njye ndi Ibn Jafar Amuza. Bakunzi ba Social TV, iki ni ikintu cya gatanu ugomba kwitaho niba koko ufite intumbero zo kuzaba umukire, ukaba umumiliyoneri, ukagera ku ntumbero zawe, ukaba umuhegwe. Iki kintu ni ikintu abenshi dukora, ni amakosa tutazi ko tuyakora. Hari utuntu duto cyane, duto tutabasha kwisobanurira, dutakazamo amafaranga mu buryo bumwe cyangwa ubundi ku bintu bitumvikana. Urugero rworoshye kandi rwumvikana, buri munsi bamwe muri twebwe ntawe utagura amayinite. Maze umenye kugura amayinite yangahe, ese amayinite ukoresha yinjiza ngahe ku munsi. Urugero rw'umuntu ukoresha amayinite ya 300, umuntu ukoresha amayinite ya 300 mu kwezi, nawe bikore mu mutwe urumva amafaranga gusa wamaze gutakaza. Umunsi wamaze kubimenya ko utakaza amafaranga kandi nta nagarukira iyi ntego, uvuga ati nakoreshaga amayinite ya 300, reka ntagire nkoreshe amayinite y'100, saving 200. Nusevinga 200 nyuma y'ukwezi, uzajya kureba usange bamwe mu bo mwavuganaga batangiye kujya baguhamagara bavuga utakibavugisha. Bihorere, bima umwanya, were gutakaza igihe kuri yanjye ngo nakubwiye. Bima umwanya, ayo mayinite y'100 ndabizi zahamagara abantu ukeneye. Uzajya kureba usange konti yawe yazamutse imeze neza kubera ibiceri 200 byonyine watangiye kujya urasevinga kandi watakazaga. Murumva ko rero hari amafaranga menshi dutakaza mu bintu byinshi cyane, make cyane, kandi yo yakatugirira akamaro bikomeye cyane. Bara ukube neza urebe umuntu wasevinze 200 ku munsi,
nyuma y'umwaka azaba amaze kugira amafaranga angahe? Hariho ahandi hantu dutakariza amafaranga menshi cyane. Nivuga menshi ntabwo ari amafaranga menshi kuko wakumva y'umurengera muri business, ariko amafaranga yose aba ari menshi cyane. Ikintu ugomba kumenya, hari amafaranga ya transport bidakaze cyane, kwa kundi ukeneye kujya gusura umuntu, wenda urugero tuvuge ni muri metero 30, ukumva ko utagomba kugena n'ibirenge, ukumva ko ugomba gutanga 100 ryo gutega akagari cyangwa se akawifi. Ibyo ntabwo byakabaye bikubaho ufite intumbero zo kuzaba umuhebwe cyangwa umukire. Wakabaye ibyo 100 utegesheje warisevinze, kuko n'ubundi kuhagera wanahagera utembera nk'uko n'ubundi wari ugiye kumusura. Nje ndi Ibn Jafar Hamza, bakunzi ba Shosho TV, turabakunda cyane, mwe mukomeje kutwereka urukundo. Icyo ngusaba ni ikintu kimwe, kanda subscribe kugira ngo Shosho TV ikomeze kuzirikane, ikwiteho cyane, kuzanira ibiganiro byinshi cyane kandi bikomeye. Ndetse ikintu kimwe ngusaba, kanda share, inshuti zawe zere gucikwa n'iki kiganiro cyiza cyane gifite akamaro k'ubuzima bwa buri wese, nta muntu udakeneye inama. Iyi yari ingingo ya 5, dusigaje ingingo imwe ugomba kumenya cyangwa se ugomba guhagarika niba ushaka kuba umukire cyangwa se umuhebwe. Nje ndi Ibn Jafar Hamza. Ikintu cya 6 cyangwa se ari nacyo cya nyuma dusorezo kuri uyu munsi, ugomba kumenya niba ushaka kuba umuhebwe cyangwa se umukire mu miliyoneri, tangira wowe wiyumve ko ushoboye, were kumva ko udashoboye. Hari abantu benshi tutinya gukora ibintu twumva ko tutabishobora. Niba ushaka kuzaba umuhebwe, ikuremo icyo kintu, were kumva ko udashoboye. Gerageza, byose birashoboka mu mahigo yawe no mu bushobozi bwawe. Wumve ko ushoboye muri wowe. Abanyarwanda ni abahanga cyane, babivuze neza, bagira bati nta itinyi itarungurutse. Manzi urebe, urunguruke, were kwiyumva ko udashoboye. Gerageza, 1 byange, 2 byange, 3 birakunda. Were kumva ko udashoboye, manza wishiremo icyizere. Aracyari Ibn Jafar on Shosho TV, turabakunda cyane. Kanda subscribe, dukurikirane ibindi bikurikira.